My boy. Yo, what you saying, my boy? So my boy head break on the side of the road. I already know she vex, she always vex, man. Don't worry. I gonna make it out to her later. Though. Yeah, you don't know. It's the international lovers up. Make sure that the love don't stop. Round and round the clock. Always say, right about now. I give you everything you want. But all you talk about is everything I don't. Yeah, why you always talking slick? It's like I can't do nothing without getting lit.
akoresha ikinyarwanda kugeza dushoje, sibyo? Ikarita dufite ingoro zingahe? 8. Ingoro zingahe? 8. Uzakubaza ku rwego rw'igihugu dufite ingoro zingahe? Ni ingoro 8, sibyo? Ngiye kubanyuriramo rero mu ncamake ibyo mushobora gusanga muri izo ngoro, kuko nimuva hano murajya gusura n'ahandi, ubutaha muzajya no gusura n'ahandi, kugeza igihe cyose muzambukira bazima muzakenera gusura ingoro ndangamurage, sibyo? Iyi ngoro niyo mugiye kuyisura mu kanya, yitwa ingoro y'abami yo mu Rukari, sibyo? Mu kanya murajyayo murasanga rero ko inzu ya kinyarwanda yabaga imeze, bakabaha urugero rw'inzu y'umwami uko yabaga yubatse, n'ibikoresho byabaga biyubatse, ndetse n'ibikoresho byabaga biri mu nzu y'umwami ariyo twita iki? Ingoro y'umwami, sibyo? Ikindi muri busure ni inka z'inyambo, barabasobanurira uko inyambo n'akamaro kazo, umuco n'amateka by'abanyarwanda, nuko zagiraga uruhare mu birori byaberaga ibwami, sibyo? Ikindi mushobora gusura ni mujyi Nyanza, mushobora kuguma mu mamodoka yanyu, mu modoka za mukaza kuzenguruka gasozi bita imwima, mukabereka ahari umusezero. Umusezero ni iki? Rero mushobora kuguma mu modoka iminota 10 yonyine, mukabanyuza imwima bakareba umusezero w'abami ba nyuma baheruka ku ngoma ya cyami mu Rwanda, ari wo Mutara wa 3 Rudahigwa na Kigeli wa 5 Ndahindurwa n'umwamikazi Rozaliya Gicana. Abo nibo batabarira ku gasozi bita imwima, baze kuhabanyuza, sibyo? Ubwo rero tukiri i Nyanza dufite ingoro yo kwigira, yahoze ari ingoro y'umwami Mutara wa 3 Rudahigwa, ariko yaje gutanga atagize gute, atayitashye muri 59. Ubu rero ni ingoro yo kwigira, ikaba igaragaza amateka y'abanyarwanda uko bishatse n'ibisubizo nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, ariko ibisubizo bishingiye mu muco wabo. Mwabyumvishe? Iri ku musozi bita rero ku Rwesero. Iyo mujyi Nyanza muba mureba hejuru ku musozi, iyo ngoro muraza kuyibona, nubwo wenda mutaza kugira umwanya wo kuyisura, ariko nayo bishobotse mwayisura kuko ni hafi n'iminota 10 hagati y'ingoro n'indi. Kigali dufite ingoro 3 muzazisure. Dufite iyi ngoro y'ubugeni n'ubuhanzi, tukagirayo iyi ngoro y'urugamba rwo guhagarika jenoside, tukagira n'ingoro yitiriwe yitiriwe Kanti. Iyi ngiyi ni ku Gishushu, ari nayo ikosinga amategeko y'u Rwanda ikorera. Murahazi? Yego. Amakuru yose rarambuye uko inkotanyi, ingabo z'u Rwanda zabashije guhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994, zihereye ku itariki 7 z'ukwa 4 mu mujyi wa Kigali, mwajya kuhasura. Mwabyumvishe? Hanyuma iyi ni ingoro y'ubugeni n'ubuhanzi, mujya mubona ibijyanye n'ibihangano bibumbye, bishushanyije, ibikoze mu mabuye, ibibaje, gutera amarangi, ibijyanye n'ubugeni n'ubukorikori. Mwajya gusura i Kanombe, ahangaha hoze ari aho bita kwa Habyarimana, sibyo? Sibyo? Urahazi? Ni hafi y'ibitaro bya Kanombe. Impamvu nkoresheje iryo zina ni uko abantu baracyahita kwande kwa Habyarimana, habera n'ubukwe cyane, sibyo? Niho rero Perezida Juvenal Habyarimana yatuye mbere ya 1994, no muri 1994 yarahatuye, ariko nyuma haza no gutura Perezida Pasiteri Bizimungu, hanyuma haza kugirwa ingoro ndangamurage. Ubu rero ibijyanye byose n'ubugeni n'ubuhanzi wabibariza muri iyi ngoro, sibyo? Ugiye i Kigali mu mujyi rero ku Muhima downtown, usa nk'ugiye Nyamirambo, hari iyi ngoro yitiriwe Richard Kanti. Rero niwe mudage wa mbere, nawe muzungu wa mbere waje mu Rwanda mu rwego rw'ubukoloni, yubaka iyi nzu kugira ngo ayituremo ariko anayikoreremo. Amateka rero y'u Rwanda mu gihe cy'ubukoloni bw'Abadage mu buryo burambuye wayasanga ahangaha kwa Kanti House Museum, cyangwa se ku ngoro yitiriwe Richard Kanti, sibyo? Mwabyumvishe? Iyi niyo nzu ya mbere igezweho mu Rwanda. Niba kubaza ngo umujyi wa Kigali wavutse ryari, baba bagendera kuri iyi nzu igihe yubakiwe mu mwaka w'1907. Murumva imyaka umujyi wa Kigali umaze? Uguhera 1907, kubera ko iyi nzu niyo nzu ya mbere igezweho mu Rwanda yubatswe, bityo n'umujyi wa Kigali ugenda ugira gute uvuka. Mwabyumvishe? Ngo tugiye mu zindi ntara hose, ariko Kibuye dufite ingoro y'ibidukikije, by'umwihariko gusangayo ibijyanye n'ibidukikije,
ariko bakibanda cyane ku bimera gakondo bitanga imiti, imiravumba, ibicuncu, imyenya, ya miti yose ya kinyarwanda mwayisanga hehe? I Karongi. Tugiye i Gicumbi hafi y'umupaka w'u Rwanda na Uganda i Gatuna, aho bita ku murindi w'intwari, tuhasanga iyi ngoro y'urugamba rwo kubohora igihugu. Akaba ari amateka agaragaza ko uko urugamba rwo kubohora igihugu hamwe n'inkotanyi rwatangijwe. Ku isonga hari umugaba mukuru w'ingabo w'icyo gihe ku iraka rya General Major, ubu ngubu ni His Excellency Paul Kagame, sibyo? Uko rero inkotanyi zabohoye igihugu, ayo makuru yose n'amateka mwayasanga muri iyi ngoro. Iyo ugiye kuhasura bakwereka indake. Indake muzi icyo ari cyo? Aha, mwaravuze ngo ni ubuvumo, ariko indake ni iki? Indake bavuga ko ari nk'inzu yubatse mu butaka, sibyo se? Ariko yo ntabwo ishakaje amabati. Nubwo mubona ishakaje amabati, ubundi ni uburyo bwo kwirwanaho mu gihe cy'intambara bakoresha, bagacukura ahantu nk'umwobo umuntu ashobora kugira gute kwihishamo akirinda ko umwanzi yamurasa. Mwumvisha indake icyo ari cyo? Mu cyongereza bank cyangwa se French. Muzagenda mubyiga. Ahangaha rero iyi ndake mubona hano niyo umugaba mukuru w'ingabo, ubu ngubu ni His Excellency Paul Kagame, niyo yakoreragamo imirimo yose yo gupanga iki urugamba. Iyo ugiye kuhasura rero urahasura ugasura n'izindi ndake ndetse n'ibindi bikorwa remezo byose bifitanye isano n'urugamba rwo kubohora igihugu. Muzajya kuhasura, muzabwire ababyeyi n'abarezi bazabigiremo iki uruhare mujye kuhasura rwose muri uyu mwaka. Ni heza cyane, sibyo? Ubwo sinanibikiye hano siho nsigaye. Iyi rero niyo ngoro nkuru, niyo yibarutse izi ngizi zose mureba, kuko iri hano. Abafite amatsiko mwabonye ko iyi ngoro yatashe ku mugaragaro ku itariki 18 z'ukwa 9 1989. Urumva atari kera? Ifite rero akahe kamaro? Ni ukubungabunga no gusigasira umuco n'amateka by'Abanyarwanda, by'umwihariko twibanda mu gihe cy'amateka ya mbere y'ubukoloni, ariko no mu gihe cy'ubukoloni kugeza n'ubu ngubu. Dufite ibyumba 6 rero tugiye gusura. Icyumba cya mbere turabonamo ibijyanye n'ibidukikije, geography. Mu cyumba cya kabiri ibikoresho bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi n'ubuhigi, n'uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu bwahozeho kera. Mu cyumba cya gatatu ni ibijyanye n'ubugeni n'ubukorikori n'imyuga gakondo dukomoraho ibikoresho, ariyo kuboha, ububumbyi ndetse no kubaza. Muri 4 ntabwo tuhatinda, ni inzu ya kinyarwanda kandi muraza kujya i Nyanza mujye mu nzu nini mushobora gukwirwamo, sibyo? Muri 5 ni imyambaro yo hambere yakorwaga mu mpu, indi yakorwaga mu bishishwa by'umuvumo ariyo bita impuzu. Muri 6 ni igihe cy'amateka bita imbanziriza amateka, turaza gusangamo ibintu bishaje cyane bita ibisigaratongo, bitanga amakuru yo bipimye muri siyanse, bigatanga amakuru y'uko u Rwanda rwari rutuwe ibinyejana byinshi mbere y'ivuka rya Yezu Kristo. Mwabyumvise? Reka rero mbahe amabwiriza. Ibwiriza rya mbere ibibazo kugira ngo mugende mwunguka ubumenyi. Biri kumvikana? Tugiye gutangira rero, turi amashuri 4, amashuri 2, sinzi ukuntu mbice bayita. Amafoto byarangiye hano. Muzu ntabwo ngo yujyemo. Okay. Ubwo ni intara enye zigize igihugu. Sibyo se? Ubwo ngiye guhera muri North and East. North and East muri hehe? Follow me. West and South mukurikire Mama Louise. No, East and North. Muratekereza abantu bose. Des combats, des jours de doute, il y en aura. Et quand je te sais
tu dors. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. Ton moulin va trop vite. Ton moulin va trop fort. I'll be gone for a little while, but I will keep myself for me and you. I'll be back for you. I don't know what the future brings, but I want you to be with me. I could hope and grace and make you wait for me, 'cause I'll come back for you. Darling, you hold my love, you are my praise, and I'll run to the finish line.
I'm leaving you behind. I'm gonna miss your smile and the joy you bring to my wretched soul. Your love, it makes me whole. This our love will never die. Darling, promise you will be mine. You see, I did do this thing for you and me. I'll come back for you, darling. Now you hold my love, you are my praise, and I'll run to the finish line. My love, I don't go leave you run. I don't go bounce your call. You'll be always on my mind. Yeah, yeah, I'll be so far away. Promise you'll wait for me. I will think of you every day, my love. Yeah, yeah, I may not come today, but I'll be with you again. I will pray for you every day, my love. Yeah, yeah. I'll be so far away. Promise you'll wait for me. I go think